Hano ni mu biki none wawe ugeze mu biki? Musore, haguruka. Uri he? Haguruka. Uri he? Ntabwo mbona. Mwaka banda rega ntabwo ndeba. Ntabwo ndeba rwose. Ubu uyu munsi ugiye gutangira kubona. Ura ni ibiki biri kubasa? Ura ni marayika ni igiki? Uriya se yampumye hano muri quartier. Kureba. Ayiwe, noneho mbega inzozi ziteye ubwoba. Burya rero ndafite ikintu nagomba kukubwira, ntagomba kurara ntakubwiye. Baturangiye umukozi w'Imana hano hirya imbere, ubu niho mujyanye. Umukozi w'Imana? Umukozi w'Imana ndamujyanye kugira ngo turebe ko hari icyo Imana yakora. Bishop, dukenyere zigume. Habaye iki se kandi? Mvuye kuraba umukozi w'Imana yadutse inaha. Wadutse? Yego. Yego. Ariko kuva nitwa Pasiteri Udasi, simbona umukozi w'Imana ameze nkawe. Ni icyakora kidasanzwe. Musore, kuva uyu munsi murumuna wawe ntazongera kurwara mu nda ukundi. Ibyo yariye bitari byiza, Imana ibikuyeho. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe n'ibigirije umuvandimwe. Musore, urumva umerewe ute? Numva nakize. Numva nakize. Uzi n'ikindi Bishop? Yego. Hari umugore dusengana. Aherutse kumukiriza umwana kanseri yari yaramuzengereje. Kanseri? Reka. Ibyo nanjye nabibeshye benshi ariko. Shabet hari umukozi w'Imana no kuba wagusengera. N'ejo murindi namubonye akora ibitangaza. Humura, ikibazo cy'ibere ry'ibumoso wari ufite hehe no kuzongera kukurya ukundi. Umukozi w'Imana udasanzwe, ndashaka guhura n'uwo mukozi w'Imana kuko agomba kuzampa abakristu benshi benshi cyane benshi cyane, kuko kubona abakristu benshi niko kubona agafaranga. Ngomba kumushaka tugakorana, bitihise nitudakorana agomba gupfa, niko gahunda zimeze.